inzira ya mbere y'Imana igiye guhindura ubuzima bw'umuntu. Ikibazo tujya tugira kenshi y'agahinda kaje, ikibazo tujya tugira kenshi y'ubwihebe bwaje, ikibazo tujya tugira iyo tumaze igihe kirekire mu bibazo, dukura amaso ku Mana no kubisubiza ishobora kubifite. Agahinda kagufungira imiryango kandi hari, agahinda kakubuza kubona Imana kandi muri kumwe, agahinda kakubuza kubona iby'Imana izakora kandi yarabikubwiye, agahinda kakwibagiza iby'Imana yagukoreye kandi ubyibuka. Imiryango ikinguye ibonwa n'abantu bakomeza bagatumbira Imana, niyo circumstances zaba zibereka yuko nta solute. Ntuzatakaza ibyiringiro n'iyi miryango yose yagaragara ifunze. Ujye uvuga ngo mva, niyo byaba ari ugupfa nzemera mfe ntahemutse, nzanamba ku Mana yanjye kuko icyo nzi ni kimwe. Namwe murakoze abo tugiye gukomezanya, ariko n'abagiye mu zindi gahunda ubwo ntacyo dupfuye kuko twese bitubaho. Ndashima Imana cyane, ariko reka nifatanye namwe gushima Imana kuko mugiye kubaka. Yewe, imiruho n'imigogoro yo kubaka ndayizi. Ubwo iyo ugize Imana ukabona uguhuhiramo udashimye Imana wawe ufite ibibazo. Ari ukubaka inzu yawe ku giti cyawe, ari ukubaka inzu y'Imana, ari ukubaka inzu z'ubucuruzi, byose bisaba imbaraga. Kandi mugize Imana mukabona wabahukiramo, byo ni ishimwe ryinshi. Rero nanjye nifatanyije namwe gushima Imana kubw'ibyo. Ubwo nyine Bishop ari azatanga inkoko, kuko madamu aramutsinze. Twigeze guhagarara hari imbere avuga ati rwose ibyo bintu by'amakredi buriya rugiye nizerera mu bintu byose, n'amakredi nshobora kuyafata n'ibindi nkabifata, Imana ipfa kuyashyizemo ikiganza. Ariko madamu akaba ati nta kredi Bishop. Madamu mwafashe kredi mukihutisha inyubako, none yagutsinze nyine. Ubwo ntabwo navuga ngo mu Kinyarwanda ubundi wari gutanga inzoga, ariko kuko tutakizinywa uzatanga inkoko na koka. Ndagira ngo dufatanye ijambo ry'Imana. Nabajije Bishop hari ahantu nari ngiye gutanga ikiganiro mu kwibuka, ndamubwira nti se teme mufite muri uyu mwaka muri iyi minsi. Arambwira ati turi mu gihe cyo kwibuka, ariko teme y'umwaka ni imiryango ikinguye, open doors. Ndagira ngo uyu mugoroba mbihuze, inyigisho nayise agahinda, ibyiringiro n'amarembo afunguye. Buriya mu bintu bikomeye bibaho mu buzima busanzwe bwose, nk'uko turi buze kubibona, buri ikintu cyitwa kijya cyica ibintu byose ni agahinda. Agahinda, hari umuririmbyi uririmba kuri radio, agahinda karakanyagwa, gahinda gafata umuntu yari mutoya kakamushajisha, kagafata umugore yari mwiza kakamuhindura umukecuru, kagafata umugabo kakamuzingazinga kakamwica. Kandi twebwe Imana yacu ni Imana y'ibyiringiro, ni Imana y'imiryango ifunguye. Rero kugira ngo uzahuze agahinda n'umuryango ufunguye, hari igihe wicara imbere y'umuryango ufunguye agahinda kagatuma utanawubona. Ariko ubwo ntangiriye hagati, reka dusome ijambo ry'Imana muri Luka igice cya 24, turahera ku murongo wa 13. Ni inkuru mwese muzi y'abigishwa ba Emausi. Aravuga ngo nuko uwo munsi babiri muri bo bajyaga mu kirorero cyitwa Emausi. Kuva Yerusalemu kugerayo ni nka stadiyo 60. Nuko baganira ibyabaye byose. Ikintu cya mbere gikomeye mu bantu ni uburyo baganira. Abigishwa babiri bavuye Yerusalemu baragenda baganira. Buriya ujye witondera ibyo uganira n'abantu n'uburyo ubiganira. Hari abantu mwicarana wari ususurutse mu mwanya mutoya ukisanga ukonje. Hari abantu muganira wari ufite ibyiringiro byuzuye umutima, bakahava neza neza babisimbuje ibindi. Aba bigishwa bagendaga baganira. Murabizi buri Imana iteka ryose yita ku biganiro byacu. Ubwo Abayisraheli bendaga kujya gufata umudugudu wa Yeriko,
Imana yarabwiye ngo muzazengurukire Yeriko iminsi irindwi ariko mucecetse. Mucecetse kuko ndababwiza ukuri iyo bazenguruka Yeriko bavuga. Ntabwo uriya mujyi uba waraguye ngo bawufate. Bari kwicara abantu bagatangira bati mbega inkike z'amabuye zifashe ku ijuru. Undi akabwira undi ati ariko ubonye igihe twakataga ku nguni y'iburyo wabonye ikigabo cyari gihari cy'ikinaki neza. Ku munsi wa kabiri bari kuba babivuyemo bakoze kudeta yo gusubira muri Egiputa nk'uko kenshi babigerageje. Bagenda baganira Yesu arabegera ajyana nabo ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya. Arabuza ati muragenda mubazanye iki? Ibibazo niba Imana yajyaga ibitubaza rero ko mwicaye mu nzu murimo muravuga ibiki? Rero Bishop, imiryango ikinguye igira urundi rurimi ruganirwa kuko hariho n'indimi zifunga amaso zigafunga amatwi zigafunga n'imiryango. Turaza kubibona. Bahagarara bagaragaje umubaba. Umwe muri bo witwaga Kireopa aramusubiza ati mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Arababaza ati ni ibiki? Bati ni ibya Yesu w'i Nazareti, kandi ubwo niwe wababwira. Ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose. Kandi twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza ngo rwo gupfa bakamubamba. Twiringiraga yuko ari we uzacungura Abisirayeli. Uretse ibyo, dore uyu n'umunsi wa gatatu uhereye aho ibyo byabereye. None abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbi ye. Nuko baraza batubwira ko babonekiwe n'abamarayika bakababwira ko ari muzima, kandi bamwe muri mu bari bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye, ariko we ntibamubona. Ushaka intumbi yuwazutse wayisanga mu mva se? Agahinda karakanyagwa. Arababwira ati mwa bapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo agira nk'ushaka kugicaho, baramuhata bati se waretse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukabukuze. Nuko arinjira ngo agumane nabo, yicaye ngo asangire nabo, yenda umutsima arawushimira arawumanyagura arawubaha. Amaso yabo arahumuka baramumenya, maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona. Baravugana bati yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe. Uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, basanga abo cumi n'umwe bateranye hamwe n'abandi, bumva bavuga bati ni ukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Nuko abandi babiri nabo babatekereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe n'uko amanyaguye umutsima. Haleluya. Aya magambo tugiye kwiga ndagira ngo tuyigeho twihuta twibuka ko turi butahe. Kandi rero ye buriya ndi umupasitori wo mu mwuka ariko ufite n'ibirenge ku isi. Iyo ndebye abantu bangana barya, ndabizi neza hari abantu saa tatu igomba gusanga bicaye mu rugo. Ndabeshyara? Ndabizi neza, ntibisaba guhumiriza ngo bihanure. Bamwe ntabwo muzi ibyo mvuga ariko abo tubiziranyeho muhumure. Abahuzamugambi ba saa tatu mu mpepera ariko abazi icyo navugaga, ariko ndavuga abazi icyo navugaga. Hari uzi ko abantu bantu ari abanyamwuka gusa nibo batazi ikiri buye saa tatu? Reka twihute. Hari abantu b'abanyamwuka batazi ikiri buye saa tatu, ariko iyo utuye ku isi ugomba kumenya yuko inzira ijya mu ijuru ica ku isi. So icya mbere, buriya hano baratubwira ngo hari abigishwa babiri bari bafite information. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru, ariko njye nkavuga ngo mwumvise bavuga ngo icya mbere ni amakuru, ariko njye ndababwiye ngo icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru. Haleluya.
Icya mbere ni kiba makuru ariko icy'ingenzi n'icyo ukoresha ayo makuru. Aba bantu bari bafite information, bari baragendanye na Yesu, bari bazi ibyo Yesu akora, bashoboraga no kubivuga, banavuga n'ibyari byaramuvuzweho, bavuga n'iby'Imana yamukoresheje, barangiye baravuga ariko abatambyi baramufashe baramwica, baramugambanira nako abaroma baramwica baramubamba twaramuhambye. Ariko uyu munsi abagore baje baratubwira ngo yarazutse, ngo yazutse, ndetse bamwe muri twebwe babayagaho kubihamya, information barayifite, bagiye kumva basanga umurambo we ntawuhari. Ariko ayo makuru ntacyo twayakoresheje, turatashye twisubiriye iwacu. Nasanze Bishop arimo gusengera abantu ngo bashaka kuva muri addiction. Uriya jambo waranyirijeho Bishop utari ko bashaka kwakira Yesu, buriya nshatse nakubwira nti bose nibagaruke ubakirize Yesu, kuko umuti wa addiction izo arizo zose ntabwo ari ukugira information yo kufite addiction, ntabwo ari ukugira information yo kufite ikibazo, ni ukugira information yo kuba ufite ibisubizo. Haleluya. Kandi uwo ufite ibisubizo barambwira wa Kristo nkabwira ni buriya ikintu kizakubata cyose. Ngiye iyo abantu baje ngo mbasengere bambwira nabaswe n'ibi nabaswe n'abiriya, ndabanza nkakora check up nk'umuganga w'umuhanga, kabanza nkagenzura niba bafite Yesu. Ntabwo mvuga ngo niba bazi Yesu, abazi Yesu bafite information, abafite Yesu hari icyo bakoresheje information. Icya mbere sa makuru, icy'ingenzi n'icyo ukoresha ayo makuru. Abantu benshi bicaye mu hantu n'ahari hanze hose ibya Yesu barabyumvise, bashobora no kubivuga, bakakubwira aho yavukiye, bakakubwira uko byagenze, bakakubwira ibyo ku gihe cya Pilato, bakakubwira icyo ku gihe cya Herode, bakakubwira n'ibitangaza yakoze, ariko bagakomeza kubwira atari ko gihe byaranze. Namubwira nti okay, ufite amakuru ariko ntacyo wayakoresheje. Halo, reka mbwire umuntu wese ushaka kunesha addiction gusa ni nabyo niyo wabimubwira. Iyo uhaye umuntu amakuru atazi kuyakoresha ntakivamo, niyo ari amakuru meza ntakivamo. Buriya iyo ugendana na Yesu, kera nkiri umusore, reka mbibahe mu buryo bw'ubuhamya kuko ni buryo abantu bumva neza. Kera nkiri umusore, Bishop agira ibintu ajya yihana bajyaga banywa bagaheza. Yewe ntabwo nanywaga ngo mpeze, ariko hari ibindi nahezaga, ariko byose ni ibyaha. Noneho maze gukizwa mbwira Imana, nasaba Imana ko najyaga nanga gukizwa ngo ntazivuguruza, kuko ikintu nagayaga barokore ni umuntu uvuga yuko akijijwe nkamubona mu byaha. Noneho maze gukizwa nsanga ibyaha biracyahari, ntaho byagiye biracyandimo, ndacyabyumva imbaraga zabyo, ndacyarukuruzi yabyo ndacyayumva. Mbwira Imana, nasaba Imana, yewe narinzi ko umuntu akijijwe ibyamugoraga byose bihita bigenda, najya nyura ku bakobwa nkabona nta rukuruzi bamfiteho. Ushatse kwakumva ikibazo cyanjye kinini aho ugera yihere. Je, nari nzi ko uyu muntu akirirwe unyura ku bakobwa ukabona bameze nk'ibiti cyangwa bameze nk'abandi bahungu. Maze gukizwa naba nyura nkabona rukuruzi iracyahari. Ese mana uriya noneho nazagira gutya nkanyerera nkagukoza isoni, kuko jyewe nakirijwe mpita mbumuvuga butumwa. Nakirijwe na byatuye kuwa gatanu ku cyumweru, narabwirije mpamagara bihana barihana, ndabasengera ndavuga nti karabaye. Umuntu aba akivuka akabwiriza abantu bagakizwa atazi niyajya, ariko byanteye umwete wo gukura vuba. Bukeye mfata amasengesho yo kwica rukuruzi y'abagore ndayafata, Imana irandeba iranseka irambwira ngo uri murata igihe, iyi rukuruzi uzarinda upfa igihari, kuko n'igihe wayishyizemo ngo ube muzima. None se ninyikuramo uzajya unyura ku bakobwa, nzaguha umugore niyo mwabana ntuzamukunda kuko ntacyo azaba akubwiye. So iyi zagumamo mpaka upfuye, uzapfa ikirimo, ni nka dinamo y'imodoka. Imana none nazagukoza isoni, Imana nayambwira ngo no, reka nkurangire umuti woroshye. Nasomaga Bibiliya ijambo jyewe niko Imana inkora, jyewe nkorera mu bitekerezo mu bintu bifatika, kuko jyewe ndi murumuna wa Toma yagiye mu ijuru usigara ku isi. Burya Diduma byavugaga impanga,
hari abatoma babiri umwe yagiye mu ijuru undi usigaye ni jyewe jyewe ushaka kumbwira ibintu nk'ibintu bifatika bya bindi by'ibintu biguruka ntibimfata ibintu bifatika niba ari ibintu by'agakiza binsobanure ku buryo numva bifatika numva ko gakiza kazagira inyongera agaciro mu buzima bwanjye Imana rero burya ikorana nawe kuteye uwo munsi ndimo gusoma bibiliya nyine maze kumva nihebye umwana w'umuhozi biki koko n'inzara niyicishije ngo nice ibinyugunyugu biri muri yewe Imana irambwira ngo umurongo umwe nasomye hariya mu itangiriro 17 usimba kuva mu gitabo uhita ufata mu ijosi ngo ugendere imbere yanjye ukiranuke Techaranda bitekereza ndavuga ariko indeed uziko ari byo ningendera imbere ya Yesu nzajya ngira ubwoba bwo gukora icyaha icyari ntabwo nakora ibi ngibi databuja ndewe ukamenya Yesu muzima buriya n'umuti w'agahinda ndaje mbibereye ababigishwa ba Yesu bari bafite information kuri Yesu ariko ikintu Yesu yakoze ntabwo ari ikintu gishya ngo yaraje agendana nabo aravuga ati ariko aba bantu ibiganiro barimo gukora birabagumisha mu mukonje ibiganiro byabo nibyo byabahejeje mu mwobo ibiganiro byabo nibyo byabahejeje hasi ikintu kiri bubakosore nuko bazaza ngo ariko urimo uravuga iki murimo muravuga iki ko buri muntu wese wice nabicayemo hano twese turabasazi mu buryo bumwe cyangwa ubundi uzi buryo itandukaniro ry'ibisazi byacu twese turabasaza uretse ko bamwe basaze cyane abandi bagasara buhoro umusazi y'umusanze hariya ku muhanda abavuga ibimuca mu mutwe byose yivugisha ariko burya natwe iteka ryose tugenda tuvuga n'ubu mwicaye mu hano bamwe barimo baravuga ubu wazana ikintu cy'amplifier ibi icyo bita monologue intérieur wakumva hano mu rusengero birimo ko ko buri wese arimo aravuga bamwe barimo baramvugaho abandi barimo barivugaho abandi barimo baravuga ibiri buzi imbere buri muntu wese buri gihe abarimo kuvuga ikizahindura ubuzima bwawe nibyo uvuga muri iyo monologue interior haleluya hari umuntu wicara satani akaza akamwigira akamubwira ati wowe ntacyo uzageraho wowe urimbwa wowe usa nabi wowe mbese monologue interior ye igahora imuryamisha hasi uwo nguwo niyo wamubwiza iki atarahindura iyo disikuru nta kizavamo inzira ya mbere y'imana igiye guhindura ubuzima bw'umuntu imuhindurira ururimi niyo mpamvu buriya niyo twabatijwe mu mwuka iyo tugize umugisha iguha ururimi rushya ukaba reka uyu muntu umuhindurira ururimi nagera ahantu byanze ajya avuga mu ndimi avuga ibyo ntashaka ko yumva kandi Paul aravuga ngo iyo tuvuga mu ndimi tuba twiyubaka twebwe ubwacu tuba turimo guhindura monologue interior yacu ikiganiro cyanjye n'Imana ahasinzi niba murimo kubyumva ariko murimo murabisingira iyo Yesu agendanye nawe iyo ashaka kuguhindurira ubuzima arakubaza ngo ariko we na wowe we rutayisira ntwana na rutayisira ntwana iyo wicaye mu modoka ugenda uvuga urimo uravuga iki baramubwira ati twebwe ngo bahagarara batanga ni wewe wenyine utazi ibintu byabaye hano twavugaga ibya Yesu w'i Nazareti umuntu Imana yatoranije ikamukoresha ibintu by'ibitangaza ikamukoresha ibintu bikomeye ariko none waramwisha ariko wongeraho ijambo rikomeye ngo twizeraga ko we had hoped ni wewe wenyine utazi ibintu byabaye hano twavugaga ibya Yesu w'i Nazareti umuntu Imana yatoranije ikamukoresha ibintu by'ibitangaza ikamukoresha ibintu bikomeye ariko none waramwisha ariko wongeraho ijambo rikomeye ngo twizeraga ko we had hoped iri jambo kera twe twiga mu seminari uriya murongo wa 21 mu kiratini baravuga ngo rivuga ngo nos autem sperabamus ngo twebwe twari twarizeye ko rero kugira ngo iyo twajyaga gukora ikizamini mwasohoka mu munaka kubwira ati cyari kimeze gitese iyo wavuga ngo nos autem nta nubwo twarivugaga ryose iyo wumvaga nk'umwana avuze ngo nos autem wavuga ati uriya cyamukubise tu twiringiraga ko
nashatse umugabo niringira ko nashakaga akazi niringira ko niza amashuri niringira ko nakoze application niringira ko no saute muspera bamus twizeraga ko ariko none ibyiringiro byacu byaheze hari abantu benshi bicaye aho ngaho aho munsi y'icyo giti cyatwiringiraga ko wenda n'uyu mugoroba ushobora kuba urimo kumva ubutumwa araho wicaye iki ni igihe kigora abantu benshi hano mu Rwanda kuko nyuma y'imyaka 30 ndacyatangara nabonye abantu benshi banyandikira muri pastor ko byanze subira ahandi aho byatunganiye byanze pe subira ahandi aho byari byatunganiye byanze neza ubigenza ute iyo uhagaze ahantu urimo kuririmba ngo twizeraga ko twiringiraga ko no saute muspera bamus we had hoped iyo ugeze aho ngaho niho utangira kubona Imana iza agahinda umva uko Bibiliya yatubwiye mu mirongo ibanza ngo abangaba Yesu yarabegereye ajyana nabo ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya nta nyungu n'imwe Yesu yari afite yuko batamumenya ntabwo ari Yesu wababujije kumubona agahinda bari bafite n'ibitekerezo bari bafite byamubujije kubo byababujije kubona igisubizo cy'ibyiringiro byabo aha niho njya ku ngingo ya kabiri agahinda umva bishop iri yatema umwafashe agahinda ni kimwe mu kishi kimiryango ufunguye ikishi killer of open doors ndabaye ingero zo muri bibiliya urugero rwa mbere ni uru nguru dufite hano abantu Yesu araje arabasanga niwe bavugaga niwe wari ibyiringiro byabo ariko yarapfuye aravuga ati ngiye gupfa nzazuka ariko batinda kubyemera batindijwe n'iki n'agahinda bagize bamubonye apfa abantu benshi buriya mu buzima ibyo duhura nabyo mu buzima uburyo tubivuga uburyo tubisesengura nibyo byica imiryango yose Imana ikingura imbere yacu kuko Imana yacu ni Imana igusanga hariho hose Imana yacu ni Imana igusanga urimo kugenda ujya mu kibaya cy'inzozi zapfuye aba bantu bari bamanutse bavuye Yerusalemu bamanutse mu kibaya cy'inzozi zipfuye Yesu araza basanga muri iyo nzira ahubwo atariko muramanuka mujya he muragenda muvuga iki muri iyo nzira ariko kubera agahinda kenshi bari bafite ntibashobora kumubona buriya rero mu bintu bibuza abantu kubona imiryango ikinguye yabo agahinda ni imwe muri killer diseases ni imwe mu ndwara nyinshi y'ibyiringiro reka mbaye ingero z'abantu bane muri bibiliya barasa imiryango ifunguye kandi yari myiza ariko bamwe Imana yarabatabaye ibereka wiherereye muhere mu itangiriro izo nkuru ndagenda nzivuga ko ntabwo turi buzisome murazizi mu itangiriro igice cya 21 harimo umugore wa Aburahamu witwaga Hagari w'inshoreke murabizi Sara amaze kubyara umwana we bwite yabwiye Aburahamu aramubwira ngo iyi nshoreke yitwa Hagari na kiriya cyana cyayo ko ntabwo Sara yari umwana mwiza buryo nubwo Petero amuvuga neza ngo ni nyirakuruza wabizera ariko Sara ntabwo yari umwana mwiza icya mbere Sara niwe wazanye Hagari amuhabura ha ntabwo arabura mu wamushatse ariko Hagari atangiye kubyimbya umutwe Hagari aratwite cyakora na Hagari ntiyari yabyitwayemo neza Hagari aratwite nyirabuje yamubwira ati jya kuvoma gahunda ariko yewe mada tubyumve kimwe urasasa nanjye nkasasa kandi genda twite wowe uri ingumba bari wowe ujya kuvoma yibagiwe ko ari nyirabuja nibyo njya mbwira abagabo ariko ahubwo ni burya iyo umugabo yaryamanye n'umukozi wo mu rugo iyo umugabo yaryamanye n'umuboyese wawe burya aba yashujuguje umugore yamurangije umukozi waryamanye na shebuja asuzugura nyirabuja birikwa umukozi waryamye mu gitanda cya nyirabuja aramusuzugura
nahagari yarabikoze noneho sarabwira waramati uriya mukobwa kariya gasuzuguro kuriya gushinga ijosi ni wowe uramara uvuga ariko numuja wawe ni nawe wamumpaye musubirane uramumpaye iryo ni irindi kosa abagabo bashobora gukora nubo n'umugore wawe yarakariye umukozi ujye uhagarara hagati ashobora kumutwikureba umva ashobora kumutwikureba barabikora Aburahamu yapfuye kuvuga iryo jambo aramubwiye tumva wa mukobwa fata bagaje zawe uzingu twangushye mbona ubutsinsino burenga hariya mwirimbo sinongere kukubona Aburahamu nta jambo yongeye ngo amubwiye ati se uriya mwana kwa twite waretse wasi tukamukorera impamba waretse wasi tukamubabarira waretse wasi tukamukosora navuze ngo nagende kandi mbona ubutsinsino mu maso we sinongere kubabona hagararagi ariko ageze mu butayu hari imana igukurikirana marayika aramubonekera aramubwira ati hagari muja wa sarayi urava aho urajya ati ngiye mpunze mabuja aramubwira ati subiza iyo wavuye kandi wumvire nyokobuja kandi uwo mwana utwite nzamuha umugisha ariko ubwa kabiri sarayi amaze kubyara haciyemo imyaka cumi na Sarayi amaze kubyara Sara nakubwo yari yabaye Sara amaze kubyara abwira aho haramati noneho mfite confidence umwana wanjye w'isezerano yavutse uyu muja n'umwana we nomo bibiri bivuga neza ngo bibabaza Aburahamu ariko Imana namubwira ati Aburahamu nubwo ubabaye mureka agende nzamuha umugisha aha rero niho inkuriza baragenda bageze mu butayu Hagari yicaye iruhande rw'iriba ngo ashyira umwana we nk'aho umuntu yarasa umwambi vuga ngo nk'umetero nka 300 atangira kurira noneho ngo ijwi riva mu ijuru yamubwira ngo Hagari urarizwa n'iki ngo amuhumura amaso Imana yamubwira ngo numvise gutaka kuriya muhungu meaning ngo Hagari we byo gusenga yari yanabivuyemo yabyihure yavuga ati it's just a matter of time uyu mwana araba yapfuye nanjye namukurikiye napfe ari hariya urabizi buriya uriya muhungu yari umuhungu nyine burya abagabo bapfa mbere y'abagore Hagari burya abagore bararezita muri biriya by'inzara niyo mpamvu no mu masengesho yiriza abagore baratonda kurusha abagabo inzara y'abagabo ya noneho Imana yamubwira ngo ngo imuhumura amaso abona iriba ntabwo yari cukuye ako kanya ryari rihari icyo yakoze gusa ni ukumuhumura amaso yari yahumwe n'agahinda imuhumura amaso abona iriba muri iruhande ikibazo tujya tugira kenshi y'agahinda kaje ikibazo tujya tugira kenshi y'ubwihebe bwaje ikibazo tujya tugira iyo tumaze igihe kirekire mu bibazo dukura amaso ku mana no kubisubiza ishobora kubifite ntitubona amariba n'imiryango ikinguye iri imbere yacu haleluya ni ikibazo gikomeye kiba agahinda kagufungira imiryango kandi hari agahinda kakubuza kubona imana kandi muri kumwe agahinda kakubuza kubona iby'Imana izakora kandi yarabikubwiye agahinda kakwibagiza iby'Imana yagukoreye kandi ubyibuka burya imiryango ikinguye ibonwa n'abatumbiriye Imana bakirengagiza ibibakikije haleluya nababwiye ngo inyigisho y'umunsi nayise agahinda ibyiringiro n'imiryango ikinguye imiryango ikinguye ibonwa n'abantu bakomeza bagatumbira Imana niyo circonstances zabo zibereka yuko nta solute mwibuke Yobu inshuti ze umugore we yaramubwiye atumva tubyumve kimwe tukiyo mana yawe nurangiza wipfire aramubwiye ati ariko vuze nk'umugore w'umupfapfa njyewe nzakomeza nyizere niyo yanyica nzapfa nyiyizera inshuti ze ziraza zimara iminsi irindwi zicaranye nawe ariko ku munsi wa munani ziritonda ziramujomba zituhari ibyaha wakoze nta mukiranutsi ushobora kunyura mu bintu nk'ibi yo bakabarahira akavuga ati nge narahira inamaso yanjye sinigeze mbona umukene ngo ne kumufasha sinigeze mbona umugore ngo mwifuze njyewe ndabizi neza icyakemura ikibazo cyanjye nuko Imana yakwimanukira tugashinga urubanza tukaburana Imana igira agahimano sometimes guhera kuri chapitre ya mbere y'ubu ku ya gatatu ahamagara Imana ngo ize baburane
uzi abacamanza batumiye umuntu uzaza kuburana hari abantu kese nigeze kumva umwana w'umusirikare umuntu yaramureze amurega mu nkiko zisanzwe arabwo ariko ngiye simburanira muri bene izo nkiko aramwihorera bakamuhamagara akabihorera kubera iki n'imana yowe yarabwiraga ngo inize tuburane ariko buri cyatumye imana itinda kuza yagira ngo yobu abanze atwigisha uko umuntu atekereza nuko agomba gutekereza iyo yageze mu bibazo ko byagira ugavuga ati cyako hari ikintu kimwenze iyi imana yanjye iriho umucunguzi wanjye ariho nimara gupfa nzamubonesha amaso nayanjye sayundi imana irategereza ibice 37 ngira ngo iza mu gice cya 37 nabwije ntiyaziciye bugufi iza yivuga kumva uri umuhanga ndi mijuru wari uri hehe kumva uri umuhanga ububiko bw'umuyaga buba hehe ko numva uri umuhanga hanyuma yo yikubita hazara ngo atumva mana ibyawe nari narabyumvishije amatwi ariko none ndakwiboneye nciye bugufi ndihane ariko icyakurikiyeho imana ngo imusubiza ibirenze ibyo yari afite mbere kubera iki yashyizemo yatweretse uko umuntu yitwara iyi miryango yose igaragara nk'iyafunze ntuzatakaza ibyiringiro n'iyi miryango yose yagaragara ifunze ujye uvuga ngo umva niyo byaba ari ugupfa nzemera mfe ntahemutse nzanamba ku mana yanjye kuko icyo nzi ni kimwe amaherezo y'ibi imana izantabara amen ariko iyo agahinda kagufashe satani agufungira imiryango yarangiza akakugira inama aba ngabo bari bitahiye babivuyemo hari abakristo bashobora kuba no mu bicayemo hano erega kubivamo hari igihe ubuzi ko inzira ugiye gucamo atari inzira y'imana ariko satani akakurasa imyamba akakurasa ibira akakurasa itatu ku mwambi wa kane patoro yarakubwiye ati nutaryama akazi kawe karabura ukavuga uti ntacyo nzabyihana ukaryama n'ibindi ntayo kubera iki buriya yobu imana yamushyize muri bibiliya kugira ngo atwigishe uko umuntu w'imana yitwara when the going gets tough gukamuye iyi byiringiro byaheze iyi miryango yose yifunze abana bapfuye inka zapfuye umugore yagutaye inshuti zagu yobu akavuga ngo ke ibi byose bigende nsigaranye imana yanjye hagari yari yicaye ku iriba adashobora kuribona kuko agahinda kamuhumye amaso ariko imana imuhamagaye icyo yakoze ni iki yakuyeho igihu hagara abona iriba wenda nawe wicaye iruhande rw'iriba ryawe sinzi ikibazo urimo kurwana nacyo ushobora kuba wicaye iruhande rw'iriba ryawe ariko utarimo gutega imana amatwi ahubwo urimo gutega amatwi agahinda kawe abandi bantu ariko ababo barahushije burundu muri Samweli wa 2:21 hari abantu babonye opportunity umuryango ukinguye utabaho ariko wicwa n'umuze wo gusharira hari abantu bitwa abagibeoni abagibeoni ku gihe cya Yosua baraje batega Yosua umutego baravuga ati twebwe turaturuka muri Kenya nibeze nk'uwa baturuka muri Kenya ati duhaguruka izi muzarishye n'izi nkweto zarishye n'iyi migati yari gisohoka mu ifuru none reba ukuntu bimeze n'ubushingwe ngo Yosua ntiyabaza Imana yizera ibyo bamweretse asinyana n'abisezerano ryo kutabica kandi Imana yari yarababujije ariko amaze kumenya ko bamubeshye ko yasanze batuye nk'ikabuga bari kwikaburwa ni hafi cyane ndangu n'ahantu umuntu yagenda iminsi itatu ubwo wenda ni nko kugera wenda nko muri Ngoma ku bagenda buhoro arababwira ati kuva mu mbeshye muzaba abagaragu bacu mujye mu kuzarinda isishira barambwira ati nta kibazo kuko mutazatwica ko waturaheye mu izina ry'Uwiteka wenda tuzaba abagaragu ariko tubeho umva rero ahantu abantu bajya barata umuryango ku ngoma ya Dawidi hatera inzara n'amapfa Imana namubwira ngo igituma hateye amapfa nuko kuwa kubanjirije ku ngoma ya Sawuli yavuye mu masezerano yica abagibeoni nicyo cyabateje aya mapfa none igihe mubwira abagibeoni babasabira umugisha amapfa aveho Dawidi aragenda asanga abagibeoni arababwira ati mwakwemera
twabakorera iki nk'ubwoko bw'Imana kugira ngo mudukureho umuvumo. Iyo mba ndi umugibeyoni wasobanukiwe iby'inzira y'Imana, banavuze ntumva ndashaka kudukure muri ubu bucakara, uduhe freedom natwe duture muri ubu bwoko ariko tutarabaretwa. Kuko nta kindi Dawidi yari gukora, yari kubibaho. Baravuga ngo twe nta bushobozi dufite bwo kwica umuntu iyo tuba tubufite, ariko noneho ubwo bidusabye duha abahungu barindwi ba Sawuli tubamanike i Gibeya ku karubanda. Muka umva Herodia muka Herodi umukobwa we yarabyininye, Herode aramubwira ati nsaba icyo ushaka cyose, open the door. Umva umugore aramubwira, iyo amubwira ati basi duhe duhamazu nk'atatu simbizi, aramubwira ati genda unsabire baza n'igihanda cya Yohana umubatiza kumbe. Umuzi wo gusharira ujya ubuza abantu kubona umugisha w'Imana yasezeranije. Kandi ibi ntabwo abantu babizi. Abantu benshi babaho n'ingingimira. Umudamu umwe yigeze kuza ngo musengere, ndamusengera numva ibintu kabisa birimo, numva harimo amadayimoni pe araruma. Ndabwira nako ibintu mada Imana irambwiye ngo hari abantu rakariye kandi uwo muryango niwo Satani yinjiriramo, banza ubababarire. Imana arambwira ngo ndakicwa, ngo nibanze nkize nzabababarira nitankiza. Ndavuga nti rero nkubwire ntabwo Imana ijya ibageninga, rero abanza ikakubwira ngo banza ukore ibi ngibi nakubwiye, ngo noneho biri iki? Kandi koko yaragiye. Hari igihe uyu muzi wo gusharira hari abantu benshi banawubana, by the way reka mbibabwire nabyo nkunda gutanga ubuhamya, uyu muzi wo gusharira narawubanye cyane. Turi mu gihe cyo kwibuka, mfite imyaka itanu bishe data nkura ndakaye, mfite 15 batwirukana mu ishuri, umujinya ubumeza irindi shami. Noneho igihe cyose twakoraga ibizamini cyane cyane bigana mu kurangiza, ndibuka ndangiza sogonderi narwaye igifu, kandi igifu narwaye sinagitewe nuko nsanzwe ndwara iyo ubundi sindwara igifu, ariko iyo nageraga ahantu ibintu bikomeye nkibuka yuko nubwo ndimo kuruha ntacyo bizamarira narwaraga igifu. Cyose twakoraga ibizamini cyane cyane bigana mu kurangiza, ndibuka ndangiza sogonderi narwaye igifu, kandi igifu narwaye sinagitewe nuko nsanzwe ndwara iyo ubundi sindwara igifu, ariko iyo nageraga ahantu ibintu bikomeye nkibuka yuko nubwo ndimo kuruha ntacyo bizamarira narwaraga igifu. Ndwara igifu ariko umunsi cyari kinyishe turangiza university, kandi nari mu banyeshuri b'imbere pe bafite n'amanota menshi, gutsinda nta n'ikibazo cyarimo byari guhumeka. Nandika memoire narwaye igifu banshyira ku miti biranga, ariko nkajya mbyumva yuko icyo ndwaye ntabwo ndwaye igifu, ndwaye urwanda umuzi wo gusharira. Ko Satani yarazaga akambwira dore uburarukira iki, n'ubundi ni hahanda amanota uzabona ntacyo azakumarira. Kandi koko niko byagenze. Target nari nihaye yo kuba umwarimu muri university nayigezeho, maze mu mwaka umwe barandinganiza njye kwigisha muri Tronco. Noneho igifu kirwarira rimwe, naragiye ngi iwacu mara amezi atatu ndwaye, mama akajya ambaza ariko warwaye iki, nti ndwaye urwanda. Urwanda se rwakugira ute? Ntirwangize rutya. Umuze wo gusharira utarabanye nawo ajya ashima Imana, ariko Imana ni Imana y'umuhanga injyana irurindo iryo. Noneho umuze usharirira rimwe, najyaga njya mu ishuri nk'iyo ubundi nzi kwigisha no mu ishuri ni mwari mbwiriza ubutumwa no mu ishuri muzabaza abanyeshuri aho nigije hose, haba muri university haba muri sogonde nzi kwigisha. Noneho nagera mu ishuri nkaba star, cyane cyane ko nigishaga icyongereza kitari kinagezweho icyo gihe, ko twari aba francophone bakagishyira nyuma ya saa sita, ariko nanjye nkabona okay fine this is good. Nari nyiri umujene ariko wa wundi ugaragara w'umujene, nkakubitamo myenda yanjye y'abajene nkakubita iradiyo ku rutugu. Nari mfite ikiradiyo kinini kingana gutya, radiyo kasete, mfite ho parallel ebyiri
haza natunguka mu ishuri abana bose bagahita baba revived. Ko nafataga indirimbo zigezweho nkayandika ku kibaho, namara kuyandika ku kibaho nkakubitamo kasete, abana natoranyaga izizwi zigezweho kubita ku kibaho, nkabwira abana rero iyo umuntu agiye kwiga icyongereza muri afternoon nyuma ya saa sita agomba kubanza akakibyina, yarangiza akakiririmba, yarangiza akakiga. Kubitamo indirimbo abana bakabanza bakabyina. Nasohoka mu ishuri ahita mfunga isura. Abana bari buse mwarimu wacu kwarakajene ko mu ishuri wari umustari. Kuki agira hanze agafunga isura akegama kuri pirie. Namaze gukizwa niyo suri nivo. Namaze gukizwa noneho bibibindi. Kora ikipe ya atletisme nkabazana muri za interscolaire bakatahana imidari bayambaye nanjye bantwaye ku bitugu. Mu ishuri n'ahandi. Kuko iyo Yesu aje byose bikintu. Ariko aba ba Gibeyoni barambabaza, uriya mugore wa Herodi n'umukobwa we barambabaza kuko hari imiryango ibikingu yari migari tujya turata kubera umuzi wo gusharira. Umuzi wo gusharira ukakurata ukaguhombya amahirwe Imana yakugeneye. Pe ariko reka mbahe izindi ngero, reka mbahe rumwe ndangirizaho hanyuma turebe Yesu kugiye gure sinzana umerutse kwigisha umunambwe atari kwatwigije neza ndavuga niba ari ubizi gihe buriya natashye mbabaye. Ati kubiri iki ati n'ukuntu abantu bakunze se muntu yawe ndabaga ntoya. Iyo mfashe Yesu nkamugira ikirungo aho kumugira ibiryo ntahambabaye. Ko hari igihe umuntu yigisha ibindi byose akaza kuzana ka Yesu gakeya kameze nk'umunyu baminjira mu biryo, burya wayabaye ikirungo ntabwo wayabaye ibiryo. Ubundi ibindi byagombye kuba ibirungo Yesu akaba ari bo ibiryo. Ndagira ngo nze kurangiriza kuri Yesu umucunguzi w'ibyiringiro byacu, umukinguzi w'imiryango yacu. Haleluya. Undi muntu ushaka kubabwiraho muri uko umuntu wari ku kidendezi cy'Isirowamu wari umugayo i umva amahirwe yaraje Yesu araza aramubwira ariko kuri hano urashaka gukira? Nakira se mbikuwe he rubanda abandi bana abandi bafite bene wabo. Iyo ndirimbo ubwo abazi iyo melodi barayizi, nanze kuyiririmba cyane ko ntabwo ari indirimbo y'Imana. Abandi bafite bene wabo yewe baraza bakanta hano bakigendera, najya kwinyagambura nkasanga marayika yagiye, none maze imyaka 38 baza kansiga hano. Uyu muntu namuhaje ngo urashaka gukira warimo arantondagurira amaganya. Hari abantu baza mora mbibwira abantu, hari abantu baza afite ikibazo kongeretse akabanza agakubita hirya agataninga around the bush akazenguruka akizungurukaho akabyina muzunga ukarambirwa watangira kuvuga nawe ukabona kukubwira ikibazo cyamugenzaga. Buriya nujya kubwira Imana go straight, jya ubwira Imana ngo Mana ndababaye, ibintu byangoye, ibintu byamvunnye, ibintu byambabaje, ariko bibanza guca hirya. Hanyuma Yesu aramureba aravuga ngo umva uri murantindira fata iyo ngobyi yawe utahe. Atera ingobyi aragenda. Ariko mbabwiza ukuri iyo Yesu abarambirwa vuba aba yarigendeye. Burya hari abantu bazi kuza direct. Muzumve umugabo yaribereye hari yarimpumye Barutemayo yicaye ku muhanda yumva ikivunge cy'abantu aravuga ati ibyo ni ibiki? Bati ni Yesu w'i Nazareti. Ati yewe baramumbwiye uwo ngo ati mwene Dawidi ngirira imbabazi. Ati bati shika yewe mwene Dawidi ntabwo uri buceho. Arashakuje Yesu ageze aravuga muri mumbwiraze ba bandi bamucashikishaga bati have hope. Araguhamagaye aragenda aramubwira turashaka ko nkukorera iki, ntabwo yaciye hirya ngo amubwire ngo maze imyaka ngo abanze. Oya aramubwira ati icyo nshaka ni kimwe ndakize mpaguhumuka. Aramubwira ati wiruka wize. Rero reka nkubwire abantu benshi bajya barata imiryango ikinguye kubera yuko barimo gukora nka bamwe muri aba ngaba maze kubabwira.
niwe umeze nk'agari urimo kurira rirubwira Imana ngo mana iriba ryanjye riherere hehe kwambwiye ko buri hari ikintu kimwe kijya kinezeza iyo hari ibintu Imana yakuvuzeho ntabwo uzapfa utabibonye hari umuhanuzi ejo bundi yarambwiye ntabwo yaranzi yarambonye gusa ndimo kwigisha ni n'umuzungu ntabwo ari umwirabura arambwira ngo nakubonye wigisha ngo kandi hari ibintu ngo umaze imyaka usengera ngo ububyutse wasengeye ngo ntuzapfa utabubonye ndavuga ngo nzaramo Imana niba yishyizemo uwo mugozi nimba ntarabubona nzavuga ngo imyaka yanjye yo kubaho iracyahari kubera ko iyi Imana yagusezeranije ibintu Imana yari yarabwiye Hagari ngo uyu mwana nzamuha umugisha ntabwo Ishimayeli yashoboraga gupfata abonye umugisha we kandi Imana yarabivuze yari yavuze ngo nzamugira ishyanga rinini ntabwo yashoboraga gupfata bya ishyanga rinini kandi Imana ibyo yasezeranije irabikora haleluya amasezerano y'Imana nibyo bivumbikisho byo kwizera kwacu n'iyisi yahinduka ikiyuburura iby'Imana yavuze no kubikora izabikora haleluya hanyuma Yesu arabegera niho ngiye kurangiriza amaze kubaza ngo ariko mwari murimo kuvugana ibiki barabanza bamubwira ibya Yesu baramubwira ngo twebwe turabigishwa b'umugabo witwa Yesu ati kagira inkuru tekereza umuntu urimo kukubwira ibyawe kandi mugendana twe turabigishwa b'umugabo witwa Yesu ataha tinone ibyo mukindikiye bite aturumva yari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba twiringiraga ko ruzacungura abisirayeli baramuzikufata umuntu kamutekerereza inkuru ye ariko bijya bibaho umugore wanjye yigeze kujya ahantu abantu barimo kumvuga akabakosora kumubwira ngo ya uyu mugabo twe turamuzi neza noneho abandi banzi banazi na madamu azagwira ngo ariko mwateza amatwi ya mudamu ko ari umugabo we abandi ngo eh ni madamu wa pastori bari bavuze na Yesu rero tekereza kumva urimo kuvuga umuntu ari wubwira kubwira ngo twavugaga ibya Yesu ati kagira inkuru kubera agahinda ntibamumenya agendana nabo hanyuma arangira avuga ati mwabapfumwe ubonye ngo munanirwe kwizera ntibyari byaranditswe se muri Mose Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe ngo atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we ariko ikintu nkunda hano ngo Yesu atangiye kuvuga kuko ubundi bakivuga bavugaga inkuru z'incamugongo ngo ariko atangiye kuvuga bakumva batangiye kugenda basusuruka basusuruka noneho ngo amaze kubavamo hagati aravuga ngo uribuka ukuntu imitima yacu yagendaga yamuruka isusuruka iryoherwa igihe yadusobanuriraga buri rero mu kintu cyiza kibaho ni ukugendana na Yesu n'ibibazo byabaye byinshi haleluya kuko amarembo yacu Yesu yaravuze ngo ni gerembo ry'intama amarembo yacu yose yinjirira muri we imiryango yose open doors zose tuzagira nuko tuba twaciye mu irembo ryitwa Yesu ko ni we rembo ntabwo ushobora kwinjira mu muryango w'inzu utaciye mu irembo kereka waciye hejuru y'urukuta ugomba kubanza ugaca mu irembo buri ari ibintu byacu byose bica muri Yesu muri we nimo ye iri y'iby'Imana yavuze byose muri we ari umuntu atangira kuvuga Yesu ukumva muri we niho Imana yashyize amasezerano yose irayabumbabumba ibyo tuzakenera byose ishyiramo amahoro ishyiramo agakiza ishyiramo ibyiringiro ishyiramo urukundo ibirundamo irangirira muri kura ku isi gift zose ziri muri we hanyuma akatubwira ngo ibimwuzuye ngo nibyo yaduhayeho ngo kandi biza ngo ari ubuntu bugeretse ku bundi haleluya kuko iyo Yesu aje muraba yumva birane pateri ntambwe ya kabiri yumva birane ariko amukuye wa maso ngo atangira kurohama aravuga ati ntabara Yesu ngo amufata kuboko aravuga ati kuki wagize kwizera guke rero Yesu yasanze ababigishwa ajyana nabo ngo bageze ku kirorero kiwabo amera ngo wenda gucaho baramuhamagara
bati tubabariruze urare hano nubundi burije ngo arabemerera ntabwo ajya ruhanye cyo tumukundira baraza bageze mu rugo arabwira ati ariko rero aho ninjiye yewe sinjya mba umushyitsi mba umwami ubundi mu muco wabo uwamanyaguraga umutsima ni nyirurugo by the way burya twebwe twarabicuritse abagore nibo basengera ibiryo aho nagiye hose mu banyarwanda nta mugabo usibye usengera ibiryo ibiryo bisengerwa n'abagore ubwo bikora ubwo n'abandi bakwigireho Bishop arambwiye ngo warabikora nanjye ndabikora reka mbabwire Yesu yinjiyemo bazanye ibiryo yeguraho cyari kibitwikiriye afata umugati arawumanyagura bahita bamenya ko ari we ngo ahita burira hagati muri we kuko iyo Yesu yinjiye aba umwami niyinjira mu mutima wawe araba umwami niyinjira mu rugo iwawe araba umwami niyinjira mu itorero araba umwami buriya hari insengero zijya zintangaza hari urusengero rumwe mu byahishuwe yabwiye ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga yamuhinga Yesu ahagarara ate ku rugi abantu barimo imbere we ari hanze hari igerega burya dutera nadahari mpagaze ku rugi ndakomanga ariko nimukingura ndinjira ariko iyo yinjiye mukavuga ngo umwami Yesu injire araza akabwira tubure rugo ninjiye ndaba umwami sinjya ninjira nk'umugaragu sinjya ninjira nk'umushyitsi aho ninjiye mu mwami ubwo muntu umiye ndaba umwami niyo mpamvu uriya nsigaye nkunda guhamagara abantu ngo bakire Yesu nk'umwami ko abantu bakunda Yesu w'umucunguzi warubizi Bishop uriya impamvu tugira abakristo b'intege nke bakunda Yesu w'umucunguzi Yesu umucunguzi yishyizeho intimba zacu ni umugaragu wacu yishyizeho intimba zacu yishyiraho imibabaro yacu yishyiraho ibyaha byacu yishyiraho gukiranirwa kwacu ariko Yesu w'umwami aza akakubwira tubona gukora ibyo ngibyo izi ngingo zawe wajya gukoresha ibyo gukiranirwa urazimanze ikoresha ibyo gukiranuka ubu butunzi ntabwo ari ubwawe urabugarura bubu bwanjye tujye tubukoresha kandi nzabugutuburira yaje aza ari umwami haleluya ariko kugeza uno munsi ntabwo turasobanukirwa neza iyo content yo kugira umwami gubwami exactly kera nkiba pastori rero mwe twebwe bacu muri Anglikani tugira ntabwo ariko namba ariko tugira akantu twamara mu ijosi kitwa cola ka white none uwo mwana wanjye umwe yigaga muri gardien naramubwira ati daddy ati ko numvise kariya kantu ubwira mama ngo ni ka cola ni niko kitwa kariya kitwa cola ati se ko ku ishuri ejo bundi twize ngo kariya kantu bambika amapusi n'imbwa ngo natwo twitwa cola ntabwo ni cola nyine ati ubwo se ntibaba batutse niyo ntoya ntabwo badututse ntiburya ni twebwe turi imbwa za Yesu ngo nase ubwo urumva atari batabatutse nawe ngani rero umva peti buriya imbwa ya prezida ntibari bari umutware w'imbwa zose kuko burya kibazo si ukubimbwa kibazo ni ukubimbwa yandi rero buriya kora yanjye ubwo Yesu ari umwami nta kibazo amin Yesu araje bamaze kumubona ngo agendana nabo barasusuruka agahinda kareyuka umuntu wese uzicarana n'agahinda uzamenye ngo icyatumye Yesu ajya ku musaraba buriya nicyo yaraje gukemura buriya imbwa ya prezida ntibari bari umutware w'imbwa zose kuko burya kibazo si ukubimbwa kibazo ni ukubimbwa yandi rero buriya kora yanjye ubwo Yesu ari umwami nta kibazo amin Yesu araje bamaze kumubona ngo agendana nabo barasusuruka agahinda kareyuka umuntu wese uzicarana n'agahinda uzamenye ngo icyatumye Yesu ajya ku musaraba buriya nicyo yaraje gukemura yagiye ku musaraba yishyizeho intimba zacu yishyizeho imibabaro yacu ibyo uzababazwa byose mu buzima yabyishyizeho kugira ngo ajye ashobora kubikuruhura njya mbwira abantu nkabwira nti buriya Yesu niwe gisubizo cy'iki gihugu iyo twagiye kwibuka sinjye nibuza kubwira abantu nkabwira numva iki gihugu cyabayemo genocide yakorewe abatutsi abantu barishwe abandi barishe ariko igisubizo cyacu nk'igihugu kiri hariya ku musaraba
kubera ko mu ruhande rumwe Yesu yishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu, waza wariciwe, warababajwe, warashavuye, ukaza ukamubwira uti giye barampemukiye banyambitse ubusa bara, akakubwira ati ngwino tubisangire kuko nanjye ibyo byose nabisogongeye kugira ngo nyimbasha kubaruhura. Haleluya. Akagushyira ku mutima akakubwira ati umva ko umutima utera bateyemo icumu, wumve na kino kiganza bateyemo imisumari kandi barankubise banyambitse ubusa abantu bose bandeba. Hanyuma umunyabyaha agahagarariye ati ariko jyewe nanjye bari abantu nigihe wabahemukiye, akababwira ati ngwino nawe abanyabyaha bose bankoreye biriya narababwiye ngo data wabare ko atazi ibyo wakora, yishyiraho n'ibicumuro byacu no gukiranirwa kwacu, arangije arahagarara ati ubure rugiye ndaba umwami. Munsi y'umusaraba niho tubonera ibisubizo. Haleluya. Kuko buriya Yesu iyo umaze kubona ngo isi niba itaraguteka ngo ntugire ngo nuko ikwibagiwe ngo irimo iracyagushakira ibirungo izaguteka, ariko igutetse zarakubwira ati jyewe yarantetse yongeramo n'amakara ariko ndiho. Ibuye igisubizo. Iyi si itangiye kugushyushya ujye umenya ko Yesu azana coolant ibintu byose, akaza nkunda Shadraka na Meshaki na Abedenego bamanaze mu itanura, hanyuma ngo Nabukadineza aritegereza ngo abona hajemo wa kane usa n'umwana w'Imana, arabwira ati twanazemo abantu bangaye batisi batatu Shadraka na Meshaki na Abedenego, ati turabona umu wa kane uri hamwe nabo kandi ameze nk'umwana w'Imana. Shadraka Meshaki na Abedenego musohoke. Ngo basohotsemo basanga ngo nta n'umuriro ubanukaho kuko Yesu yaraje ajyamo arema kantu ka kuranti mu imbere mu itanura, arabahungiza ashyiramo air conditioning, hanyuma basohotsemo basohotse bemye. Ngo ikintu cyari cyahiye ngo imyenda yabo ngo ntacyo yari yabaye, n'imisatsi yabo ntacyo yari yabaye, n'inkweto zabo ntacyo, ariko imigozi yari ibafashe amaboko n'amaguru niyo yari yavuyeho yonyine. Haleluya. Kuko iyo Satani akunaze mu itanura, Yesu akagusangamo akweyuraho agahinda kose, iminkanyari yose akayirambura, yarangiza akakubwira ati rero go tell others, genda umbwirire abandi ngo his life. Haleluya. Iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu itanura, iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu gahinda, iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu nimba, iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu muzi wo gusharira, arakubwira ati genda ubwire n'abandi ko ibyiringiro byabonetse. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba niba wicaye hano urimo kuririmba indirimbo za Now Southam Super Album twizeraga ko byose Yesu yarabirangije, mwegera kubera umwami umubwire byose akuruhuri, umubwire byose nk'uko yabajije. Iyo buri impamvu Yesu abaza ibibazo si uko abayobewe icyo ushaka, abashaka ngo bigusohokemo, abashaka kuguhindurira dialogue, abashaka kuguhindurira amagambo, uragenda ukabimubwira uko byakabaye kandi ujye ubimubwira byose ntukagire. Aba bigishwa icyo mbakundira bamubwiye byose, byose bamubwira uwo barangije bamubwira n'ibyo bari bamutegerejeho, barangije bamubwira n'ibyo bamuvuzeho, barangije bamubwira yuko batamubonye, arababwira ati yes inkuru muyibaze neza, genda nawe bari inkuru yawe neza. Bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti ihebuje, nta n'indi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Dusenge Imana. Ariko niba wicayemo hano wumvise umwuka w'Imana kubwira ngo iyi mesaje yari yawe, bwira Yesu ngo mwami Yesu ngwino ugendane nanjye muri ino nzira ndimo kugendamo y'ibyiringiro biheze, muri ino nzira ndimo kugendamo inzozi zapfuye, muri ino nzira ndimo kugendamo numva ntabona neza aho irimo kuganisha. Umuhamagara umubwire ngo mwami Yesu ngwino uwo mwami mu mwijima wanjye, ngwino umbere umucyo, ngwino umperekeze, umpindurire ururimi, umpindurire imvugo, umuhindurire icyerekezo. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo, wemeye kumanukuza muri ino si y'umwijima, isi y'agahinda, isi y'imibabaro, isi y'ubugome, isi y'ubugambanyi, isi y'ubwambuzi, isi y'ubujura, isi y'ibyaha. Uraza uba victim
kugira ngo umuntu wese uzaba victim ku isi azabone ubuhungiro. Ureba abantu bose bari hano ndetse n'abagiye imbere n'abandi bose bazumva ubutumwa byafi cyangwa byakure. Urambure cya kiganza washyize ku musaraba wishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu uruhura ubwoko bwawe. Reka imbaraga zawe zimanukira ahantu. Reka ukuboko kwawe kumanukire gukora ibitangaza n'ibimenyetso. Reka imbaraga zawe zimanukire kuruhura ubwoko bwawe, umanukire gususurutsa imitima yabo nk'uko wabigenjeje bari bigishwa ba Emawusi. Uzubane natwe, dushyize hejuru izina ryawe. Twatuye yuko uri umwami w'ubuzima bwacu, twatuye kuri umwami w'ingo zacu, twatuye kuri umwami w'ibyacu byose. Uze wime ubu mwami natwe tuba ubwoko bwawe, uhabwe icyubahiro, duhabwe umugisha. Ko ni mu izina ryawe dusabye umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mani baho umugisha.